Tubwira ibisabwa by'abakobwa bawe, nako by'umukobwa wifuza. Noneho turebe abana b'abakobwa bagiye kwigaragaza. Twagiye, icyambere. Kuba wemera, icya mbere, kuba wemera kubaho utagiye mu murenge na n'iki n'iki. Mbere ariko mukazabikora mumaze kumenyerana. Nta vangamutungo. Yego, nta by'ivangamutungo. Azana ibyo, nazana ibyawe. Cyane, byo biramureba n'ibyanjye birandeba. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri? Mu ijambo ryawe gushaka gusezerana muri leta? Eh? Ntabwo ushaka cyangwa muzasezerana, ariko musezerana ivanguramutungo risesuye, cyangwa muzasezerana ivangamutungo muhahano? Muhahano, ariko azibona hashya ukuntu ungana. Nyine ubwo ivangamutungo muhahano rero ni ibintu muzatangira kugeraho mwamaze kubana. Ubwo nyine Ibyo abaje. Abaje mu bandi. Abaje. Nimujya gusezerana, ntimuzasezerana ivangamutungo risesuye, muzasezerana ivangamutungo muhahano. Ubwo ni ukuvuga ngo ni ivangamutungo, ni Twagezeho. imitungo muzageraho muri kumwe nyuma y'isezerano. Cyane. Uwo ni nicyo kintu cya mbere. Icya kabiri? Kuba ari umukobwa wifuza kubaka, kugira urugo. Umwana w'umukobwa ufite intumbero, cyangwa se ufite mu nzozi ze no mu bushake bwe no mu migirire kubaka. Cya gatatu, kuba ari umukozi, azi gukora. Akora iki? Imirimo ye yose? Oya. Apfa kuba akora. Niyo namuha Umukozi. amafaranga akavuga ati akavuga ati ndayakoresha. Ndayakoresha, ndayabyaza umusaruro. Icya kane? Kubyara abana benshi. Bangahe? Eh? Leta ariko dukangurira gahunda yo kubyara abo dushoboye kurera, niba ushoboye kuzabarera. None se nzabarera jyewe. Bangahe? Okay, nka bangahe wifuza? Nk'umunani byibuze. Abana umunani. Aha umwana w'umukobwa rero wifuza Abahungu bane n'abakobwa bane. Imana niyo itanga intuzi, urabizi. Ariko ko nzabyara jyewe mbyiyumvamo. Okay, umwana w'umukobwa uziteguye uzabyara abana, ariko wa mugani bazashoboye kubakorera nabo bakorera, muzabarera pe. Gusa muzibuke gahunda ya leta yo kurera, yo kubyara abo mushoboye. Abana umunani. Icya gatanu? Ni ibyo ahari. Nibyo gusa? Nta cya gatanu? Nta bwiza, nta burebure, nta ki? Oya, bagomba, of course. None se agomba kuba ari mwiza kandi ari nama ashitse, icyo bita umwana ushyitse. Uri muri babandi se bakunda n'iki n'iki? Reka cyane. Munsi y'umugongo hatagize cyangwa? Ngeze ndi umuzungu, ibyo byihorere. Njye ndi umunyafurika. Nk'uriya Zinchenko ntiwamwemera? Reka reka, njye ndi kavukire w'umunyafurika. Umugore wanjye agomba kuba atambuka abagabo bose bagahindukira. Ashyitse. Ashyitse. Hari aryama mu buriri ukabona ko aryamye, apana kuza worosora ubusa ku muntu. Hari igihe ujya korosora mu buriri umwavuga ati arimo. Abagabo baravuga ngo uswarutse, umwana uswarutse umeze neza. Atari ujya korosora ngo umuhiga mu gitanda. Reka reka. Wa wundi uza kabisa ugahita ubona ko igi Umwana uzatuma nkoresha igitanda cya 3x3. Sawa kabisa, kiriho nakamwe.